Nongeye kubasuhuza abadukurikira kuri wa murongo wacu wa Profesa Muhigi. Ngewe mwumva ni Profesa Muhigi. Aha rero turacyari muri ya Bugesera yacu y'ubudasa. Kuko Bugesera kwitwa y'ubudasa ni ukubifite ibanga ryayo. Ubutarizi nawe vuba ngaha araza kurimenya. Nkuko mubibona rero nabazaniye indi nzu nziza ihendutse kandi ifite ibyangombwa byose buri wese aba yifuza mu nzu yo guturamo. Inzu ni iyi ngiyi uko muyibona, reka mbereke rero imbibi zayo zose na parcelle yazo uko ingana. Turahera hano kuri uyu muyenzi uri hano. Aya masaka ni izi nsina zirimo biri muri parcelle y'inzu. Inzu ni iyi ngiyi, urabona ko ifite umuriro, irimo umuriro rwose, irakinze ndetse ifite n'icyangombwa cyayo cya burundu. Icyo wakora ni uguhita ukora mutation yonyine gusa. Aha naho n'izi nsina ziri hano naho ni muri parcelle yayo mu buso bungana na 586 muri metero kare 586. Nako ni inzu imeze neza rwose. Reka tujye noneho mu gikari cyayo turebe uburyo hameze. Ni inzu rwose ku muntu ushaka gutura ahita ayigurira ku mafaranga make agahita ayibamo. Irimo umuriro, ifite icyangombwa cya burundu, mutation niyo ikenewe kuri miliyoni 5 zonyine. Reka noneho turebe mu gikari naho nini. Ahangaha ni mu gikari cyayo. Iyi ni annexe yo mu gikari. Aha ni mu gikoni, kagira amadushe ku ruhande, hakaba hari n'agapangu ubona ko kariho n'urugi. Ni agapangu rwose gafite umutekano, ahantu wabika ibintu byawe yaba amatungo cyangwa ikindi kintu, ukaba ufite umutekano ko w'ibintu byawe ko nta kibazo byagira. Inzu iri hano, hari mu gikari n'idirishya, hari ku muryango, hari mu gikari, ubona ko ari mu gipangu rwose, hari ahantu hameze neza. Ku mafaranga make rwose miliyoni 5 ugahita utura. Urabona ko ifite umuriro uhita ucana, ikaba ikinze neza cyane kandi ikagira n'icyangombwa cya burundu. Kiri muri parcelle nini. Uvuga ngo inzu aho yubatse ubuso buri ku cyangombwa ni metero kare 586. Bivuze ngo ushaka no kuba washyira annexe ku ruhande wazishyiraho ukazikodesha, cyangwa se ahantu hahinze amasaka naho ukahahinga. Urabona ko ari inzu rwose iri ahantu heza, ifite parcelle, ntari nka za zindi zidafite ubwinyagamburiro. Hari n'ibiti by'imbuto nabyo ubona ko birimo byera, kujya utuza rwose ugatura ukagira n'imbuto nta kibazo ufite. Urabona ko ari ahantu rwose n'ibinyabiziga birahagera, ahantu hagendeka hafi y'umuhanda mu isantere. Hano hafi ni bugufi santere, muri metero nka 15 ugahita ugera ku muhanda nyabagendwa uva mu isantere ya Kamugenzi. Murakoze rero, njyewe mwumva Esa Muhigi, naho ubutaha, ciao ciao.